Mfashe uyu mwanya, vi må klippe det, da. Ja, bare se i kamera 5 sekunder før du begynner å snakke. Kamera 5 sekunder. Ja, bare se i kamera 5 sekunder, og så begynner du. Murakaza neza kuri iyi channel ya YouTube. Ndagira ngo mfate uyu mwanya wo gushimira buri muntu wese aho ari hose ariyizi wakoze subscribe kuri iyi channel. Ni ukuri, ntabwo mushobora kumva ibyishimo mfite. Kirika ndumva hari navuza nk'induru abantu, yes, ariko nyine ntabwo nabikora. Ariko mwakoze, Imana ibahe umugisha. Nawe utarakora subscribe, please yikore hano hasi cyangwa se hano, wherever. Ariko kora subscribe, ushyireho kane no kuri ka kazogera. Noneho mu minsi iri imbere nzababwira uburyo byari bimeze mu gukina iyi filime y'ikigeragezo cy'ubuzima, uburyo nabyitwayemo, ukuntu byagenze, nk'uko mwese mwagiye mumbaza muti: "Ese Ana wagiye hehe? Ese Ana watubabariye ukaza ukatuganiriza?" Rwose ndahari, ndaje. Mumbaze ibibazo mushaka in comments, mwese mwese ndabasubiza. Kandi ni ukuri mbafitiye urukundo rwinshi cyane, rwinshi. Ariko mwamboneyeho n'umwanya wo gushimira producer w'iyi filime y'ikigeragezo cy'ubuzima, Patrick Kamanzi na Sonia, mwarakoze. Shilo Film Production, mwarakoze rwose. Imana izabaho umugisha, kandi nizere yuko tuzakomeza ibikorwa twatangiye ntibirangirire ahangaha. Murakoze.